gutya ubwoba bwamaze kugutya yari kungiye ndashaka kunyara gikubite ndashaka kunyara we umva atiribuye yikubite atiribuye gikubite kubite nikini nikanye chanone kubita gira gutyo yizinga gutya guta gutya ndashaka kunyara ikuremo ibintu by'inarari do Nye kwinyarira we. Kiri kubita. Ni zoka do. Kubita. Mese ufite ubwoba se bizagira. Kubita. None se ufite kwigishije kurwana none ntabwo uri kwishyura. Waza ko wansize. Uretse kubita. Hagarara udafite ubwoba. Wigira ubwoba. Ndashaka kunyara. Shaka kunyara se. Sinzi cyo cyaguteye ubwoba. Shaka kujya kunyara. Ikure mu bwoba. Uretse uretse. Shaka kujya kunyara we. Uretse mwereke uretse. Ikure mu bwoba ari. Tu. Ikure mu bwoba. Uretse uretse. Shaka kunyara mbe kugona rero nene we. Si wa muntu nabwo bafite nabwo kugona. Waje dawo kagikubita. Ni mugire wotwiza. Jari kuri guma ndi gufata umwuka shobaye gufata uburakari ngiye kumwica ngiye kumwica wa mugabo genda atakwica imarahuma nk'ipyisi ndakubabariye Reba umuntu w'abandi uramwishe nye ntago. Sawa musigara amavuta. Uzi impamvu nkuzanye hano? Iyihe. Kandi ubu wari uzi ko tuje gutembera nk'ibisanzwe. Sigarara hano witegereje. Ubona hariya hakurya. Kuri ziriya nzu n'ubundi hariya n'ubundi hari kwa basogoko. Ariko ikintu cya mbere gitumye nkuzana hano. Ejo bundi twagiye mu gutembera muri Nyungwe. Uzi ibintu twahuriyeyo nabyo. Yagenze bite? Twagiye twuzuye kwa Stella. Tukigerayo tuvamo twigabiza. Mugiye gukora iki we? Tugiye gutembera kureba inyamaswa. Tugigerayo twese kwa Stella tuyivamo twigabiza ishyamba tugenda Evan. Ngo tugiye ngo muri trip yewe. Ubwo abafite abasheri babafasha abandi bagenda bifata ubuserifu. Haje ubugabo bugera muri 15. Ibana bwakozi baba bugumye. Noneho buzi kurwana koko. Tukimara kububona abantu bose twari turi kumwe. Narahinduki nsanga ni njye njyenyine usigaye. Bose birukiye muri kwasteri mu gihe. Njyewe nta kindi kintu nakoze narahagaze ndibana n'ubwo bugabo. Uraza bumwe bufite ubushoka, ubundi bufite inkoni. Ndahagarara Ewana ndabwitegereza mpita nkuramo agakote nari nambaye njugunya hari mpita n'agasengeri nambariyemo imbere kirahari nkuramo inkweto nagukubitiye ubugabo ako nakubitaga rimwe ntabwo kagarukaga kazana ikibando katarakinkozaho ingumi keta karyama ako neye jido kabanza umutwe Nanjye arabona umva numva nshaka gukubita. Ubu rero ikintu cyatumye rero nkuza kugira ngo nkwigishe noneho kwirwana. Reba nari azagira umuntu ukumenyera mu gihe tutari kumwe. Azajya agira umuntu ukumenyera uko yiboneye. Numva utabishaka? Ndabishaka ahubwo. Ukaba fiziko kubita ku buryo umuntu uzajya ukubita utazajya agaruka. Okay. Ahubwo se mbaza ngo byagenze gute kuri iyo nkuru ukuntu byarangiye haje umukuru w'ubwo bugabo aza afite urubunda rungana gutya nkimubona nkibona uruntu yikoreye nahise ninjira mu gahuru kari hafi aho nanjye mwuka ndamira uzi urubunda yari afite
numwe barashisha indege no sisi wari bumukubite sinumva umeze nka jeti ubundi kintu cyatumye nana muhemukira we kandi kuvuga ni nchobora kumukubita iri yambundi kirasa kandi yambunda yirashe abantu bose tabumva none na police ngo nari kumukubita unyigisha uzare noneho yarahagaze arahamagara warongo mwishyamba ngo twatewe ngo naba ngo nabantu ngo 20 ngo bitwajwe intwaro aho narindi ndacuce ibaze gukubita abantu n'umwe bakagusaka ajya mvugana ni ahubwo bari oya uguma ngubwire undi wowe numva ahubwo kuramo umupira ntangiye undi wowe bari bugire ngo ni intera wizo kuramo nkwereke kuramo zana nkwereke undi na Nago ugomba kubushyushye ku iri zuba ringana gute. Undi muntu uri fiziko urumva ufite fizike. Bari buziko bari bugire ngo ahubwo hari ishya kuyoboye. Umva se. Ni ko kwigisha kwirwanaho ku buryo uzamera. Nabara ko. Ufite nyongo nge ni nshaka kumera. Si umuze wo muri wakana. Yaba nugira wambura umugeri. Reka rero dutangire. Kintu cya mbere uba ugomba gukora ukubanza gushyushya amaraso urumva agashyuha ukumva ko ari gutembera noneho njyewe nzajya nkubita nka 50 hagarara gutya rero ubu ni njyewe ugiye kuyobora iki ibintu ugiye gukorera hindukira urebe hariya oke zana inkokora izihuriza inyuma inkokora uzihuriza inyuma oya amaboko yagire gutya Yano zigarukira urumva nago uri stretch nago uri fit yanyu ariko ugo uzagenda ubimenya gakega oke ngero indukira urebe hano ugomba nanone kuba mu hano hawe hameze gutya kabanza ukumva ko amagufa hano arimo arakora yakoze twagiye ikindi hindukira nkwereke umva hano ndi gukora Izi powente byiri uri kuzo. Izi zigomba kuba zigororotse. Reba hano rero ukuntu bazigorora. Gutya. Nahumeka ariko. Ake uri kumva ko amaraso atangiye kuva amanuka azamuka fresh. Noneho mfasha rero nkwere. Ubu noneho tugiye kujya ku bintu bya nyabyo by'imirwanire. Ikintu cya mbere. Ugomba kugira imbaraga mu maboko. Bisaba kuyambura? Nawe n'ubushobora kurema. Se wabaze nawe aho ngaho rero. Se wazikora utambaye we. Birashoboka. Siporo abari siporo. Undi umva njye kuguha imyitozo. Imwe bita ngorora. Undi wowe uri jeti. Umva. Kakagabo narindi kukubwira. Aho gasabye ko utandangirije inkuru byagenze. Kakagabo narindi kukubwira. Byagenze bi. Ugaho nari nihishe mu ishyamba nariye kavari. Aha. Narakarebye navuga nti mve mu miti nkarangiza rimwe. Byagenze bite? Navuga nti rura rubunda Rwanda buriza rushobora kwita arurasa rugaturika. Eh. None nyine. Ntabwo bishoboka. Nyine byahise bigenda gute. Byarangiye mwihoreye ndihisha. Noneho. Se kuki? Eh. Mu kwihisha rero. Urumva ahandi wo muri kwasiteri baragiye wumve ko navuye muri nyungwe n'amaguru nkagenda nkategera nase uwo muntu ntabwo yigeze akubona kareka no kwihisha biri mu bintu nzakwigisha ikintu cya mbere tugiye guheraho rero ikintu kijyanye no kuba uri fizike ufite imbaraga urumva nk'izo mfite buriya ntukabona ngo abantu barananutse baba bafite buriya amagufa ukoraho wumva amagufa bakomeye Ndagira nkwereke ukuntu bakora pompaje. Wabibonye? Urebe ukuntu mbikora kuko urabisubiramo neza neza nkuko ndi bubikora. Twagiye. Ndi kubibona. Ibi ni byo nshaka kubona. Ku buryo noneho wowe urumva wajya ukora pompaje nk'ijana cyangwa 200 mu gihe kitarenze iminota. Ibi ni zo nshaka kubona. Urumva? Wabibonye? Urebe ukuntu umanuka urebe hano hejuru ntabwo ukibonanye siga inyuma gutya ngo gutya oya gutya zana mufashe telefone jyaho ujye umanuka fureshi jyaho jyaho gutya oke
amaboko asa nkuya eh gucyo okay ha gucyo akagura inyuma oya inyuma inyuma ho gacye gucyo mhm cyangwa ngiru ehe manuka oya I hano ikibuno urakimanura ho gacye ongera subira nkwere subira nyagucyo amaguru yajyana inyuma okay ngaho subiza nakandi kagura inyuma okay noneho pompaje reka nkwere katuzazigarukeho izizunzazigarukeho sinzi shoro noneho ibikindi kukijyanye niki n'imigeri noneho bagira gute okay gutya uretse magara hano nkwere hagarara noneho ugiye kugitera kagere ehe ugatere hano okay noneho aho kugira ngo ujyumera gutya wihagarara neza gutya kakundi gutya ehe gutya bitangira uko noneho zamura umugere ehe twagiye gutya umugere okay ngira okay noneho ni ngumi tugiye kuzigera ubu ngubu noneho nzabica ubu maze kugira baze noneho yo kwirwanaho urumva yagize ikintu kikwataka ubu ngubu ushobora kwirwanaho bisanzwe ariko ukirwana hagize noneho umuntu ukumenyera dore ukuntu bigenda cyane cyane yari umugabo wowe akaza nk'ibyo nakorera bwa bunyeshyamba hari akazanaga ikibando kameze gutyo kagiye kunkubita baza ngo nagakubita gahehe ubu urabona nagakubita kakizanye ambwirenye ntabwo uri kuhabona ahantu wakubita umuntu ntahita abyuka nyinawehaga mwaruririsa rimwe nkagurya ebana kayita ubwonko bwo kandi uwo nkubise ahita sibangana ku ikarita ye abantu bose ndagenda mbereka ibintu okay noneho rero akandi kantu ngareba nk'umugabo we aguteye nk'umugeri hehe nahita ngiruka sinabimenye birimo biraza uhita ukubita ahantu hanyaho akizamura tangiruka kwita wari umva udupirizo ngo bamene nuko byagenda ntagake aba akibyutse ahita nawe ajya mu gitabo cy'amateka noneho rero ikindi kintu ntakubwiye cy'ibanze ntabwo ugomba kugira ubwoba ntabwo mfite pe ugomba niba uhagaze imbere y'ikintu ukumva kuko ibantu urakaze urumva fasha telefone nkwere kuko bwa bugabo buzanye narahagaze ndabureba abanza ni ko waba buri kugira ngo none nanabutera ubwoba subo no kuno matuzanya mu gukora popaje nabibonye rarenze ubundi wo uriho gukora popaje nakwicara aho kazamuka kumwe nde mbibona wabikora biroroshye ibyo ngiye cyaho jyaho mpite nkwigisha isomo ryo kutagira ubwoba ngaho genda ujyo wicare wumve ko wicaye oya jya kuri wa ruhande rwa rugo nagurike buretse ziko uzi ntago ari hano bicara bicara se yesi njyambere bicara ahagana haruguru ko hariya wicaye ni mu runtu uzahita uhamenya gutya nise gutya ko natabona uko nicara ngaho twagiye rimwe ebyiri buretse ko wari upfuye se oya ntago nari mpfuye ahubwo wowe kubera ko utaramenyera ibintu ubundi wowe urabizi utaramenyera ibintu by'imirwanire uriya wicaragaho nabi si byo noneho ikintu tugezeho rero ni ukutagira ubwoba niba ubonye umuntu uko yaba ari ijeya kose uko yaba ameze kose ugomba guhita wikuramo ubwoba ukanikwega akabibona akavuga ati uriya muntu nta bwoba urumva ukikwedura uriya wikweduye arakureba agahita agira n'ubwoba noneho umva rero ugomba eba kumwereka isura y'umuntu eba ukirakaza gutya ujya funga ingumi funga ingumi ndeba akahita abona ko yifitiye icyizere urumva noneho igira hano nkwereke fasha fone nkwereke ubwo ikintu cyose ubonye nka gutya nyine uba ugomba ebantu uhita ukereka ko nta bwoba ufite nka gutya ukikwedura ku buryo utakigira ubwoba ugahagarara kandi wumva ushikara
none ukakireba mu maso urarebye ikintu mu maso uri kukereka ko wakibaza gifite ndabica noneho narwo banaye noneho rero ukahita witegura avuga uti ngiye kubitira umuntu ariko uhita umubara hehe ahantu uri mu mukubite akahita yibagira biterwa n'ukuntu yaje noneho iyo uri kumubara wamaze kubona ahantu uri bumukubite bakahita bamwandika mu gitabo cy'amateka ako kanya uhita wipanga ubwoba bwamaze kuguca yari ukungiye ndashaka kunyara gikubite ndashaka kunyara we umva atiribuye yikubite atiribuye yikubite kubite n'ikinini cyanyica none kubita gira gucuye izinga gutya guta gutya ndashaka kunyara ikuremo ibintu by'inkarari ngiye kwinyarira we kiri kubita n'inzoka do kubita mbese ufite ubwoba se bizagenda waza ko wansize uretse wigira ubwoba ndashaka kunyara ushaka kunyara se ikintu cyo cyaguteye ubwoba uretse mwereke uretse ikuremo ubwoba ariko tu ikuremo ubwoba uretse ndakubwira mbega ukuntu rero nini we umuntu ntabwoba ufite waje nawe ukagikubita abonye zirashize urebe igihe namaze nkwigisha kutagira ubwoba ariko undebere wowe se kutaje ngo ugikubite kwa none se nakwigishaga kwirwanaho none wowe ubona none se wowe kwanyigishaga ba bantu se wakubise kuki ubu inzoka niyo none se ko nayo ndi kukwigisha kwirwanaho ni gute na none se wowe kuki wiruka ko nari maze kuguha isomo ryo kwikuramo ubwoba ni gute ubonye kari akantu ukagira ubwoba tuvugishe uko nari mpfuye we mbese hano mwari mwaje gukora iki ubundi kundebera yaranangisha mbere ngo kugira ngo kwirwanaho kandi ureba isoko mutirwanya kandi ko kari kabateye ubwoba ahise yirukanka reka nkubwire nge reba umwanya amaze nkwigisha kutagira ubwoba none se wowe kuko utabugira kuki wiruka sukana nge nagira ngo nguhe ikizamini ndebe ku bwoba bwagushize ubu se ubonye nirutse ngewe mfite ubwoba ngewe rata se yarabufite sumubona ya ngewe nsanze wenda kwinyarira ahangaha inkari zenda kumanuka ubwoba bwanyishe rwose uriya nari kuguhereza ariko nge ntabwo wandenganya kuko n'ubwa mbere rata nge n'ubwa ntabwo muzi amateka yawe ariko nta n'ubwoba mba mfite iriya nzoka ubundi za hantu ntabwo abantu bafite ubwoba ntabwo abantu bafite aya sha iriya nzoka ziriya nzoka ngiye sinagiye kuzisura muri parike ngiye waranabeshya nta n'ukundi ntabwo abantu bafite n'uko nashakaga kujya muri ya parike nakubwiraga harimo buriya kariya niko kana kaba kariya nge ntabwo ngiye ndwana na nyina wa ziriya sawa none se kugiye kongere gahunda zanjye nihorere nkubwire kwino mugira kane mwino rata mamwe mwino suraja ngo magume igume rata wowe wanyije ubona kano kagabo aka za rushimusi za zindi nakubwira za zindi sasaka naka kagabo neza ubwo wagira ngo nako ni karushimusi kandi nyine warabakubise bagapfa nyine ubwanwa gafite ni nabwo buba buri muri ari shababu ntabwo ujye uyibona akangaka kahita kagushimuta muri modoka ntabwo ndi kukubeshya rata twigendere reka twigendere mujya he oya sigarana na shuri wawe ntari umuntu agiye rata ukanza n'umupira wanjye twigendere rata oke niba ushaka ko tugenda ntari twigendere ngo ntari ibi aku nge undebere uramushaka iki ubundi wowe ugenda ntarakwica unyica njyewe urambwira njyewe wagiye
Ndebera we.